Hari ibihekane byinshi tuziga, ariko twagarukiriye ku gihekane tsa. Nicyo twarimo dusuzuma, tuvuga ko ubutaha tuzasuzuma agakuru kajyanye n'icyo gihekane. Agakuru kacu karavuga ngo tubane mu mahoro. Mbere yo gusoma agakuru, reka mbanze mbasobanurire ibisobanuro by'ishusho cyangwa se by'ifoto. Yo, mbega ifoto ibabaje! Kuri iyi shusho turabonaho abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu aricaye akaba afashe hafi yo ku gitsi, bigaragaze ko yakomeretse. Umukobwa arunamye ari kumukora ku rutugu, asa n'umubwira ati komera, pole, ihangane. Hafi yaho hari insina ebyiri ndetse n'ibyatsi. None ako gakuru kacu karavuga ngo iki? Bana muntege amatwi. Kamatsiko yarimo kwahirira agakwavu ke. Wenda ntarakomeza, twibuke ko hari ibibazo bikeya bibazwa ku gakuru kacu. Bana mukomeze mukurikire. Muri ako kanya Kamanutsi aramusagarira amutera ibikatsi. Reka nongere ntangire. Kamatsiko yarimo kwahirira agakwavu ke. Muri ako kanya Kamanutsi aramusagarira amutera ibikatsi. Kamatsiko yazamutse amusanga ngo amubaze ikibimuteye. Kamanutsi amubonye ariruka aratsikira anakomereka ku gitsi. Kamatsiko yegura Kamanutsi bakomeza kubana mu mahoro. Ngira ngo agakuru kacu murakumvise. Kamatsiko, Kamanutsi, aratsikira ku gitsi. Ayo ni amwe nibyo koko, ayo ni amwe mu magambo agize igihekane tsa tubona mu gakuru kacu. None bya bibazo byacu. Umwitozo wa mbere niwo tugiye guheraho. Uravuga ngo subiza ibibazo byabajijwe ku gakuru tubane mu mahoro, terura igisubizo gikwiriye ugishyire ahabigenewe. Ninde warimo kwahirira agakwavu? Icyo ni ikibazo cya mbere. Usubiye mu gakuru kacu cyangwa mu mwandiko baduhaye, turabona yuko Kamatsiko ari we warimo kwahirira agakwavu. Niba nawe ari cyo gisubizo, ihe amashyi. Ninde warimo kwahirira agakwavu? Rwose ni Kamatsiko. Ubwo ni ijambo rya kangahe? Ni irya gatatu. Turarizamura gutya, ubundi turishyire hano. Ikibazo cya kabiri, ninde wasagariye undi? Kugira ngo mbibutse neza igisubizo cy'iki kibazo, reka dusubire mu gakuru. Kamatsiko yazamutse amusanga ngo amubaze ikibimuteye. Igisubizo kiri mu nteruro ya gatatu, oya, reka turebe mu nteruro ya kabiri. Muri ako kanya Kamanutsi aramusagarira amutera ibikatsi. Turabona ko Kamanutsi yasagariye Kamatsiko. Igisubizo nawe gifate ugishyire ahangaha. Ninde wasagariye undi? Kamanutsi yasagariye Kamatsiko. Ikibazo cya gatatu, Kamanutsi yakomeretse he? N'iyo wakwitegereza iyi foto ubwayo yaguha igisubizo. Ni ku gitsi cyangwa se hamwe dukunda kwita ku gatsinsino. Ubwo rero reka turebe ko twashyiraho igisubizo. Ubwo ni iri jambo rya kabiri. Niba nawe ariko wabigenza waba wagikoze. Nicyo. Mwitozo wa kabiri rero. Soma interuro zikurikira maze uterure imigemo uyishyire ahabugenewe. Ikibazo cya mbere. Kamatsiko afite umusa muremure. Tuvuga umusa muremure, oya. Imigemo dufite ni tse, ni tsi, ni tso, ni tsa, ni tsu ndetse na tsi. Nk'uko twabibonye nk'uko twabonye ifoto muri videwo yabanje, twabonye ko tuvuga umusatsi, ntago tuvuga umusa muremure. Ngo turaterura uyu mugemo wa kabiri witwa tsi. Nibyo turaterura iyi tsi tugende tuyishyiremo. Ubwo rero tugiye gukomeza tureba. Ru be yakomeretse ku gitsi. Ninde wakomeretse? Tuvuga rube, oya. Mu mwandiko wacu harimo izina rutsobe, ubwo turaterura tso tuyishyiremo. Ayo mashyi rwose aba akenewe. Bisetsa atuye i Tuvuga i Gabo, tuvuga i Gatsebo, tuvuga i Gatsabo, oya tuvuga i Gatsibo. Niba twakurikiye neza mu gakuru tuvuga i Gatsibo. Turaterura umugemotsi tuze tuwushyiremo. Ubwo rero igihekane tsa turakize pe, tukize iminsi niba atari inshuro ebyiri rwose turagisobanukiwe. Ubutaha tuzarebera hamwe igihekane nza. Nta mpamvu yo kuzabyica ahubwo tuzabikora. Amashusho arimo igihekane nza tuzayasuzuma, twongere turebe amagambo, interuro, ingero, turebe umwitozo, turebe agakuru, turebe umwitozo, mpaka ku buryo tuzamenya neza ibihekane. Nibyo nari ngiye gusoreza ku bihekane, kandi rwose ubwo ndabashimira kuba twabanye, kuba twari kumwe, rwose ubwo mubishatse dushobora gukomeza kujya tubana, hari ukuntu umuntu akora like cyangwa se agakora comment cyangwa agatanga igitekerezo kugira ngo tujye turushaho gukora ibibanogeye. Ibyo ni byo byiza, ntabwo ari ngombwa gusharinga rwose, icy'ingenzi ni uko tubana ababyifuza bose, kandi by'umwihariko mwebwe banyeshuri, niba muri maso, niba mwabashije kugera mu rugo amahoro mukava ku ishuri, byiza cyane. Muramuke rero naho ubutaha. See you.